Shalom, shalom, bwoko bw'Imana. Yesu ashimwe cyane. Nongeye kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Muri kumwe nanje Arsene Ndikumana muri morning prayer, isengesho ryo mu gitondo. Turashima Imana kuri mwebwe mwese mukomeje kubana natwe mu bihe byiza byo gusenga, kandi turabashimira ko mukomeza gusangiza abandi isengesho mu gufatanya natwe gukora umurimo w'Imana. Turabizi ko isengesho cyangwa se ijambo ry'Imana rigirira umumaro umuntu wese yemeye kuryakira kandi akaryizera. Yesu ashimwe cyane. Nizere ko muguwe neza, nizere ko Uwiteka akomeje kubarinda mwebwe n'imiryango yanyu n'ibyanyu byose. Isengesho ryanje nuko uyu munsi ubona kugira neza kw'Imana mu buzima bwawe. Gahunda zose uza gukora uyu munsi ndazisengeye kugira ngo zize kugenda neza nkuko Uwiteka yabiteguye mu izina rya Yesu Kristo. Mpagaritse imigambi yose y'umwansi, mpagaritse imitego yose Satani yateze ku buzima bwawe. Ndatura amaraso ya Yesu Kristo ku buzima bwawe, ku muryango wawe no ku byawe byose mu izina rya Yesu Kristo. Abakunda kubana natwe rero, buri cyumweru tugira ibihe byiza byo gusenga, buri munsi buri mu gitondo. Haleluya. Iyi ndwi rero Uwiteka yadushize ku mutima kuganira namwe ijambo rivuga ngo nizihe mpamvu zotuma umuntu asengana umutima uremye, umutima utuje, umutima utarimo gushidikanya. Haleluya. Twagiye twiga ibintu byinshi cyane. Niba utarabanye natwe cyangwa se utarabonye zino nyigisho, ujye kuri YouTube channel yacu, wandika Arsene Ndikumana, urebe inyigisho zose n'amasengesho twagiye dukora muri iki cyumweru. Uyu munsi turaza gukomereza rero aho tugeze, kuko buri munsi tugenda twiga ijambo ry'Imana icyanditswe kandi kikadufasha. Yesu ashimwe cyane. Ni igiki cyagufasha muri kino gitondo gusenga umutima wawe uremye kandi utuje? Nagenda kwibutse ko Yesu yatubereye inzira n'ukuri n'ubugingo bitugeza kwa Data. Hari ijambo Yesu ubwe yavuze muri Yohana 14 umurongo wa 16. Ni ijambo dusanzwe tuzi twese. Yohana nako igice cya 14 umurongo wa 6. Yesu aramubwira ati, ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo, nta ushika kuri Data nta mujanye. Haleluya. Yesu yatubereye ikiraro, Yesu yatubereye inzira, Yesu yatubereye ahantu dushobora kunyura kugira ngo tugere kuri Data. Haleluya. Hari amajambo menshi yanditse muri Bibiliya ubwo dusanga ko Imana muri ibi bihe turimo kugira ngo ibashe kugira ikintu ikora, kugira ngo ibashe kumva isengesho ry'umuntu. Haleluya. Nuko iryo sengesho rinyura mu izina rya Yesu Kristo. Yesu yaravuze ngo nimwagira icyo musaba mu izina ryanjye ngo nzogikora. Haleluya. Yarari kubwira abantu ngo nitwagira icyo dusaba mu izina rya Yesu azogikora. Wewe rero wakijijwe, wewe wamenye Kristo, ndakubwira ngo igihe cyose uje gusenga, igihe cyose uje kuzana icyifuzo cyangwa se icyo ushaka ko Imana ikora ku buzima bwawe, ntuzigere ushidikanya na rimwe ku Mana yawe, kubera ko Imana ni Papa, Imana ni Data, kandi Kristo yatubereye inzira itugeza kuri Data. Haleluya. Bigutere rero kumva unezerewe kandi wishimiye gusenga, wishimiye kubwira Imana, wishimiye kubwira umubyeyi wawe ibiri ku mutima wawe. Nagenda kwibutse kandi kuba uri muri Kristo Yesu, wacitse umwana w'Imana. Haleluya. Uri umuraganywa na Kristo. Ibyo Data tunze, ibyo Imana ifite, ibyo Imana yaremye byose ubifiteho umugabane, kubera ko Kristo yaduhaye uburenganzira bwo gucika abana b'Imana. Mureke tubizane mu buzima busanzwe. Iyo umuntu avukiye muri famiye runaka, mu babyeyi papa na mama bakaba batunze ibintu runaka, haleluya, uwo mwana ntago arinda kwinginga ababyeyi kugira ngo bazamurage itunga ryabo. Ya ababizi ko afite umuragane, afite umurage ku byo ababyeyi barondeye. Haleluya. Natwe dufite umurage ku by'Imana yaturemeye, ku by'Imana yaremeye, ku by'Imana itunze, kubera ko twaje muri Kristo Yesu. Ndagusaba nshuti yanjye, wowe utarashira ibyiringiro byawe muri Kristo Yesu, iki gitondo ufata umwanzuro wo gushira ubuzima bwawe muri Kristo, kandi umutima wawe uturize imbere y'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Mwami turagushimiye kubw'ijambo ryawe. Ugirire neza umuntu wese aryumvise kandi umukomeze. Ubane nawe uyu munsi abone itsinzi yawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Mugire umunsi mwiza. Shalom, shalom.